Rwabugiri muri Kigali. Muri Kigali. Hari abatazi ngo kwa Rwabugiri ni hehe? Hano ni hano kuri Kigali. Ahangaha turi ni kwa Rwabugiri. Hariya hano haruguru hano. Hariya mu wumva muri Meraneza. Aho Rwabugiri yari ari. Hano Rwabugiri yavukiye. Oya. Abami se bagira ahantu Niho yabaye. Niho yabaye. Uzarebe perezida ubu ntafite ahantu henshi cyane atuye. Niko rero na Yego, nkanjye mfite imyaka 22. Iyo uvuze Rwabugiri nkumva mu mateka ya kera. Ariko cyangwa Rwabugiri, Rwabugiri ntabwo njye muzi kuko ntabwo namubonye, ariko narindiho uko navutse 42. Wavutse 42. Ubu kandi mfite imyaka ingahe? Afite 82. Urayizi neza, 82. N'ibiri. Muri 42. Ubu turi mu mwaka kangahe kano kana? Turi mu mwaka wa mirongo ingahera. Simbizi nanjye mbizi. Aba. Kuko rero uri mukuru byose ubizi. Aba byose ntabwo wabisobanukirwa uko umuntu akura.